Hazamo umwuka. Ye madamu, ndabwirirwa. Ndebere na twa turyo twarayemo na twaraturiye. Warimo si niwowe wabihashye. Turabishusha tukabyirirwa, none ibyo biryo ubiriye. Biririrwa indiga umwuka nkozemo kabiri, sinzi twari kwirirwa abantu batatu. Nani kiragira intego. Ego wanda, gira ahubwo genda ushake kuntu wateka. Dore amafaranga yenda guhaha. Fata, jya guteka. Uri kunkubita amasafuriya, sinumva amafaranga. Ariko si mwebwe Uru ni runago. mu bintu by'amakimbirane mushwishurana. Cokoza pe, ngeka nkubwire, indabyara ndumva ashobora guhahira inda y'ingetura ndatabyaye, si musaza wawe. Ariko si Umusaza ngetura wanjye ngetura agutwaye. kubyuka uri None se nimugoroba twatetse ibiro 2 by'ibirayi, tunabaye ibirayi 6. Ibirayi abantu batatu. Nibeka ibyotsaga. Nose Nose ibiro ibirayi 2. Mubiriwe nande? Niwe nade se ibirayi 2 nguyemo ni ubugoyi. Oya. Umva, ushaka akazi cyangwa umvire mu rugo. Twumvikane. Ushaka akazi pe. Twumvikane. Ni ukuvuga Hano ni ngo kwa ubundi. mushiki wanjye uri kumujyana, nta kintu waduhaye. Ubwo rero ujye utuza. Kubera ujye ko utuza. kubera ko inzu yayubatse ni kwa mushiki wawe. Ariko twasezeranye ivangamutungo. Wiki. Twasezeranye ivangamutungo. Ego wa mutungo, ibitenge 2 wazanye si twarabivanze, intambara y'ibitenge. Uri musaza wanjye. Reka nze nkubwire, iyi musaza wawe wagira ngo ni igihuru yewe. Kuri musaza wanjye niwe nsigaranye, ubwo utamushaka nanjye ntabwo uba ushaka, bitumvikana. Mbuye n'amara. Reka nigendere, ndi kubona ibyanyu ntabishobora. Segeta, mbaye imbwa, mbaye imbwa imbere yawe, mbaye imbwa, ungubita urushi. Ibeshe. Ungubita urushi. Ibeshe, ibintu Sha, ntabwo. uretse nguhereje, reka nkubwire. Ibeshe. Reka nkubwire, aha tugiye kugaragaza amaraso. Ibeshe. Tugiye kugaragaza amaraso, tugiye kukumanyura. Komeza Yewe. wisasire ibintu. Ngiye kukumanyura umutima wacu rwose, narakuguhaye sibiri kungira. Ye, ku mutima ngo yaguhaye umutima kirakuramo umutima. Sha, Si waguhaye. umutima. Si wamuhaye umutima. Gereba ari wawe ubwawe. Kura. Ibi birakitwa n'ubuyobozi basi. Mbaye imbwa, mbaye inyaganyaga, dore icyatende ku mbigi. Samba ari injasha, ari injasha mu byaga. Sinayitereshaga ipasi buri kwa gatandatu. Kudutesha umutwe njye na musaza Ibi bintu wanjye birakizwa twazaza n'ubuyobozi. mu rugo. Simunkomeze, simugize indembe, simugize indembe. Reba umugongo rwose Ngiye mu muragurangaje. buyobozi, sinabishobora. Eh, bujyemo. Hanze. Cyo nzi neza nuko nanjye birakemuka. Urabibona. We, ego rugore rundi naruzanye kuko ndi kureba. Niko wambwa we. Vira mu nzu ukarindagira. Ikintu nakwizeza, nakubwira, ziga imyenda yawe, mushiki agiye kuzana umudugudu muhita mutaha. Ibyo nibyo mpamagariye se kandi? Dore abana Icyo dore abana icyo n'inzisi. Iyi nzu ntabwo dushobora kuyivamo. Ngo noneho wagira bambaye isombe, mwambaye ibitekeri. Iyi nzu ntabwo dushobora Icyo nzi neza ni uko Aho naje sagizi zindi. Aho kugira tuyivemo, Ubundi urazinyika ibyo utagira. tukayisigaramo. Urazinyika ibyo utagira. Two gucindura. Simunyishe. Eh. Munyi Iyo muranyishe. mikino uje uyikina ahandi. Sawa. Uje uyikina ahandi. Ndavuze ngo sawa. Yede natumije. Ntibaraza. Ndakikorera sha. Erike! Erike we! Yari amacinya nago igihe nagatumiye sima. Umugabo wo gutuma n'ikiro cy'ibirayi mu nda abonye atakirya mu mahoro, mpamagare mushiki wanjye. Alo, komera sipora, amakuru yawe? Sawa mugabo, ibindi yangore ndi kumva nashuhiranye, ibindi yangore ari kutubuza amahoro. Ugenda umusaza wanjye gutangiye kwa mudugudu kumurega. Ndumva, ntabwo mbyumva. Ni gute afata icyemezo cyo kubaka atarasabye ikintu cyangombwa? Ariko nk'abo mumaze iki mutekano? Ndi kukubwira ati ngo mumaze iki? Gira vuba unzanire ingoma. Tubaze abayobozi, nubaka basenya, nubaka basenya. Umva shaka amaha. Sima bamazemo. Kama hari. Bakunze wagira bayiri. Kama hari niho ndi kubwira. Ni gute ufata Namundebe. Ni gute ufata icyemezo cyo kubaka utadusabye uburenganzira? None si. Narakubwiye ngo wowe ntabwo tuzashobokana muri aka kagari. None si kanze nkubwire. Narabikubwiye. Wangwe. Kama hari, kama hari. Nyine umva nkubwire nyine. Narabikubwiye. None si kuba. Njye. Buriya muri kubona aga maturo ga buri munsi nzagabona. Dore nta nasize amabuye. Nabo bagize. None se kanze nkubwire. Dore gitifu ejo yaje hano. Namukubise inoti ya 2. Dore umukuru w'isibo nawe yageze aha. Nawe mukubita inoti ya 2. None bamutekano. Nimugoroba twahuriye mu kabari kwa Nzungu. Nabagura ibiro 3 by'urwagwa. None se ubundi kubaka cyangwa kubaka musenyi. Nubaka musenyi. Twavuze yuko mu nama y'umuryango ejo bundi mu kagoroba k'ababyeyi Ndikubyibuka. Twavuze yuko ikintu cya mbere bari kubaka inyubako zitemewe, bakagenda bakubaka ahantu aho twagakwiye guhinga. None se inzu zitemewe gute? Inzu nayitangije fondasiyo nzayubakira mbakigize ute yuzuye. None ndabwira icyo ushaka kano ka mwanya noneho ngo meze nikomereze ibyanjye. Mba nkubwire kamahari, njye ntabwo njyaga ruswa. Mbe uyibonye iyo ruswa uzi ngo mbe uyibonye ariko Njye bandoye banyizeye, ndakubwiza ukuri. Kibira 5. Kibira umusimbara uyu musimba, ariko ngo ndebere umutekano. Aranderereje. Nase nawe kandi barakundeje ndakibona kugura nijoro. Ndacupa nakuguriye icupa ambaye ng'abayobozi ndacupa nakuguriye nijoro. Icupa. Saho rero nimba munaje kumbera abayede mwambwi ngakuzana umucanga. None Umva mbabwire mwebwe. Ndacupa nakuguriye kunzenyera nawe. Niba muri None uje kungaraguza. None uje kumbaje kubaka. Ndi kukubwiza ukuri mwebwe. None nibyo twavuganye ngo Mwembi babiri. wowe ijya mbere ijya kabiri mbe wari uzi Mwembi babiri kumenya wari uzi biragaragara. tadabyishe wareka nkiyubakira ku mahoro ganjye. Ukumva ushaka kumuneza waje tukajya ku ruhande tukumvikana hari ibyo None kugira tubigenze ute? Ese ngo bimeze bite? Bimeze neza, wowe se ahubwo umaze iminsi utaza kunsura. Nawe umaze iminsi ntabwo ukinsohokana. Hariya twari twavuganye ko nzagusohokana ryari? Icyumweru. Icyumweru ejo byashize. Noneho uyu munsi ubizi ko mba ndi mu kazi, ndi gupanga n'iyi weekend ugiye kuza nzagusohokana mujyane kwa wese. Uzongera kumbeshya? Ntabwo nzakubeshya, ahubwo wowe ni uko nsigaye mbona aba twanye gahunda ndabona wagiye kwirebera inshuti zawe biragaragara. Ahubwo wa mushuti wanjye nanone ngo umugabo ari kumutesha umutwe. Wowe se kandi? Kureba wa wundi ubyibushye w'inzobe. Wa wundi Wa cya kigabo cy'igisazi cy'igisimba. Cy'igisimba twe ntituzamere turiya rero. Nanjye yavuye kubwira. Okay. Kubwiye ntari nagutegura utuntu nari napanze mu nzu. Sibyo? Sindi bugaruke. Reka ngugire ugende. Sinamaze neza nagutegura. Si byiza. Naje ngurira agacupa urumva. N'ejo bundi nararikuguriye wivuga ejo gusa. Ndi kubyumva kandi ntabwo nari nzi ko mudugudu yageze hano. Sibyo? None mudugudu none ahubwo wowe reka nze mubwire nawe umushakira ngo amushakire nk'igihumbi. Mubwire mushakira akantu kandi ntabwo amuhaye akaganga. Umuhaye angahe se? Wabyibora wa mugabo ko nta namurunduriye umurundo uko yari agiye no gukiraho uko yari agiye kuba umubosi. Shaka kumubwira rero nyine ngo mwiyubakire mfite magana angahe, mubwira ze nyine. Kubakisha miliyoni arenga 12 iyi ni kadasite. Mubwira ze rero, mubwira ze. Umva mwa ute mwa. Ariko nanjye ngazongera kubona amanono bwe hano. Ngo Umva rata boss. Kona aka kazi dukora turi ku Rasa ku ndego. Uyu namuguriye icupa nijoro nangiye kuguhereza inoti ya 500 uye none mundeke mbe ndi kwiyubakira. Sedo yumvishe ati gutanga ruswa badufunga. Ariko umuntu ari kuyijyana urusi ndi kubesha none mwangoreye iki cyatuma. Ugiye kujya ushiraho idafari umbereza 1000. Idafari 1000 ngiye kuyajya nabi. Sibyo? Sawa rero. Kanyazwa. Sawa sawa. Twe twabyukiye mu misozi. Yubatse yashizeho fondasiyo ndiyambwira ariko ndaco naribi ashiraho idafani ry'igihumbi amanzanzayo komera cyane buretse gato komera cyane atamadamu Ifu rero mugabo yananiye pe byanze. Nanone byongeye kigabo cyawe gifite iyihe ngeso gifite ibihe bibazo. Mbabarire uzumfashe mwabira bibazo umugabo yananiye. Uzi? Ni kira kimwe kibiragize ngarambahiye ngijye mbura mama. Uriya mugabo aracyari umwana. Uriya mugabo aracyari umwana. Rwose ndakoresha ingoni. Ndakoresha ingoni. Imana wabigiriye neza mbabarire yananiye. Yananiye. Uvuga ngo turi kurera, dusigaye turera abagabo, nibyo ndakoresha. Yananiye. Bereke aho tugenda, aho tugenda tugenda. Mwiriwe neza gitifu. Mukomere cyane. Amakuru ya gahunda yo mwari mwashizeho y'urubyiruko kujya gukora amaterasi twirinda ibintu by'isuri n'ibintu by'ibidumburi, numvishe ngo abandi bafashe udufaranga ngenda kintu. Iraruguru se muri muhungu komara ntago. None si giti none ubwo Ubwo turabonana sibyo? Wowe uri mubi. Uyu mushyitsi ni umushyitsi wanjye, twari twahanye gahunda, niwe ushaka kuvangavanga iki? Undebe nkuruvuga dosi. Mwese na bamwe nje kureba. Ahubwo madamu wawe. Ko wanasohoka? Se ko muko. Gasu. Washora ko ufite umugore. We mugore. Ko ufite umugore. Wowe mugore. Mushiki wanjye ushaka Ziriya nkwana ziratandukanye, icyakubwira muzazinzubise. Mushiki wanjye ushaka kumutendeka. Ariko se wowe ufite Kurakandagira. Se ko mbona mwese muri kumvuga, wowe ntabwo ufite umugore, kukubaza umugore wawe ari. Wabanza ukaza ukicara. Reka nze Agatebe rero ni byo. tumushyikirize agatebe. Ewe abonye. Nakuzanira agatebe. Nuko agatebe waba wicaye Se rwose. bakicara ku kijerekani. Wakicara kirakomeye. Uyu nguyu akurusha n'ubwenge. Ewe icara nawe. Yewe amakuru se? Ni meza. Yewe byari biri gucamo. Ntugire ikibazo, buriya ni ukuvuga ngo nta caka wari ufite se? Kuzi ukuntu ndi. Yewe wivunika. Kandi nta giti ku giti. Nshaka amazi. Ntabwo nshaka amazi. Yewe wewe nakubwiye ngo witonde, ntacyo urabona. Wayo mazi se shahu? Oh, iki gitongo dore ubona cyangwa amazi ni inka ntizikiyanywa. Yewe amarekera amakuru se? Ni meza. Mushiki wawe ari. Mushiki wanje numvisha ari kuvuga ngo agiye kureba umuyobozi, sinzi ibyo ari gupfa n'iyi mbwa ngo ni Ubusa umugabo. nukongera. Nabyumvise yego ku bintu by'ubukonje. Rero si wa muntu we uzi ngo Nta kibazo, nta iki kibazo. kivugana umwana. Ariko sha, iyo ndi gufata imyanzuro ukamvuguruza, iyi nzu ni iya so, ni iya nyoko, ako wirengagije kuri mu cumbi. Ariko buriya uzi ko mba nakubashe kubera uri bofu. Ndi kuzana amazi ukazana jus, ngazana inde, ngazana igare ukazana indebe, ngazana igisharupe ukazana ikoti. Wakigoryi, aha ni kwa nyoko. Ariko uzi ko ufite umugore, buriya ko ari umukobwa, ko ari nje turi mu rungano. Umva rero kangubwire, buriya rero nubwo mushiki wawe amberaga ikigerageza, buriya wowe mbona ufite n'ubwenge. Ubwenge buriya ndabwese. Nywa agacupa se. Ndakanywaga. Wogenda mu nzu, cyumba harimo agacupa. Yego. Ubura akanywa nk'iminota 5, none ninguhe iminota nawe ndaza nguhe izindi minota 5. Gahunda, amasezerano. Ni amasezerano. Ukibeshya ugakora ikosa. Ikangaruka. We dise, bimeze bite? Man, uzi ibyabaye? Wa mudamu we ko mbonye ko iri kwinjira kuri cya gisaza, bimeze bite? Genda ndabyiboneye gutya, ndabyiboneye, ihute. No kubirangiza babirangije kabisa. Ihute we, ihute naribi. Ihute, ihute gutya, ndamubonye ahinjiye, arahinjiye neza neza. Ndakoresha igiti, ndakaswe. Wabibonye? Urakora n'uwo. Ewe mamba. Ko ndi kubona. Oya. Kubaza mugore wawe ari. Umugore kanze, ndaje ngubwire. Nose ndakubaza. Ko dizi ko wakunzera. Atari ko sawa. Ntako nshaka njyewe. Alamarari. Ntako nshaka. Ariko sha, urabona umuntu wakubitiwe mu rugo rw'abandi, iyo umuntu ari kubinginga haguruka. Ndari kubinginga mugiraga ngo bari kubajyaho imboga. Icara kuri itako cyangwa ngo umene umutwe. Ko ufite ibiro, witwa nde? Ntabwo unkunda. Ikindi kimena umutwe ngagusandaza. Je nitwa Segeta, kumva? Witwa None se ko ufite umugore, kubera ko ushaka kunkunda nanjye? Imita uriya mugore si umuntu umeze nk'igishushanyo. Umuntu ni ukubita amasabdo uko gutwi yarakuruye, ahubwo aka gakoti wakicara. Ariko se bofu, ko twavuganye iminota 5, iminota 5 zikaba zibaye iminota 10, wowe nanjye nkakora ibintu byanjye. Ukora ibiki wanjye? Wowe nkagira ibintu. Ntabwo usandaza. No se twavuganye ngo Yeah. 5. 5 ubu. Ariko wemeye wankunze. Izi nzara rero nanjye kera narazisigaga, nkabasigira abakobwa bose bakankunda. Warashoboye no gusigisha umugore wawe? Arazisiza danuka biharuraga. None se umugore ati numukoza aho ugwara nijoro, mukoza agahiva kandi ingokora y'amenyo mu rugo numarimo amenyo. Nanjye ntukunkangisha ngo uranyice. Ntabwo ubu nkoze. Namwe na hano muje. Bimeze bite se? Ikibazo cy'uyu mugabo. Natwe tuje muri ibi bibazo. Urongera gutekereza ku myigaka, ndakumena umutwe. Guma ahandi kumva guca ari umubiri wanjye uri kumera asinze bahaye karibu. Ngandebere muyobo, muyobo, ngandebere muyobo. Muyobozi, muyobozi rero. Ni iby'amategeko, uretse gukoresha igiti. Muyobo, mureke ndebe. Ndize nkwereke. Gakura umutekano, genda ukubitwere mu migongo, ukubitwere mu mugongo. Giti mufashe basi. Tifu rero namukura amenyo mukavuga ngo namukura. Ye mugabo, ye mu Byiboneye. Wararenga. Kubitane.